Nimuhorane Imana, ntore za Data dutaramanye kuri uyu munsi mutagatifu kandi kuri uyu munsi w'ibikorwa bidasanzwe, mbifurije kugubwa neza kandi amahoro y'Imana nasakare mu mitima yanyu, kuko mbasanganije urukundo rwanjye rwa kibyeyi kandi nkaba nje kubavomera no kubambika imbaraga kugira ngo mukataze ku murimo Data yabahamagariyemo. Ndaganje mu buzima bwanyu kuko mbambitse imbaraga z'igisagirane kandi nkaba nsesuye kuzo mu buzima bwanyu bwa buri munsi, kugira ngo urumuri rwanjye rubayobore, ibyishimo, amahoro n'umunezero bibasabemo. Nimukomere ku murimo kandi muharanire kuba maso, kuko iki gihe ari igihe cyo gukanguka kandi akaba ari igihe cy'urugamba rudasanzwe, kuko ndi rwagati muri mwebwe kugira ngo mbatere ingabo mu bitugu. Dore hari byinshi biri kuza bibasatiriye kandi hari ibikorwa bidasanzwe biri kugenda bibigaragariza, byinshi bibakururira mu kibi, ibindi bikaba biri kugenda bibakurura mu mwijima. Nimwakire urumuri rwa Kristo Nyagasani watsinze, kugira ngo amurikire intambwe zanyu kandi abafashe gutera intambwe, gusigasira ubuzima bwanyu ndetse no kwita kuri roho yanyu amanywa na nijoro. Nibyo koko roho nziza igomba gutura mu mubiri mwiza, ngaho nimwakire guhumurizwa kandi mwakire imbaraga kuri uyu munsi, mwebwe mwese mwafashe urugendo mukazirikana izina ryanjye kandi mukazirikana izina rya Kristo Nyagasani watsinze. Ntabaje bansanga kandi ntabaje bafite inyota y'inzara ngo basubizwe inyuma cyangwa bahagarukire ku muryango. Iteka n'iteka turabakira kandi tukabahundagazaho umugisha wacu, ko duhora twiteguye kwakira abaza batugana. Natambagiye ku isi yose hirya no hino ngaba kandi ntanga umugisha n'ihumure ku bari banteze amatwi kandi ku bari bafite inyota n'inzara yo kumva ijambo ryanjye kandi yo guhora iteka bahindura cyane cyane ibikorwa byabo bya buri munsi mu kumenya guhindukira ndetse no kumenya inzira mwene muntu agomba kunyuramo. Mwebwe mwese mwafashe urugendo mwaturutse imihanda hirya no hino, mugakora urugendo rw'ibavuye ku mutima kugira ngo mukore urugendo mwisuzuma kandi muhinduka, bityo akenshi na kenshi mukaba mufite intego yo kureka ikibi, yo kwakira ijambo ryanjye ndetse no guhora iteka muri mu gushaka kuhoraho Imana. Mwese nabazamuye kuri alitari y'ubuziranenge kandi namvishije ubusabe bwanyu, uko mpora nteze amatwi kandi nkakira cyane cyane abaza bangana, abatanyima umutima wabo kandi abansangana ubwuzu, abaza bicishije bugufi biyoroheje, abo bose nkabahundagazaho umugisha wanjye kandi nkabasesekazaho imbaraga zikomeye. Mwebwe mwese abahihibikana kandi abafite inyota n'inzara, abareba uko isi iri kugenda yihindukiza kandi uko byinshi biri kugenda bihinduka mu isi, mugahihibikana mukemera kurara amajoro kandi mukemera kwitanga mwitangira roho nyamwinshi, ibikorwa byanyu iteka n'iteka turabibona kandi tukaza kwifatikanya namwe kandi tukaza kugendana namwe kugira ngo mutabona ko muri mu nzira mwenyine. Ndahari rero muri byose kugira ngo mbambike imbaraga kandi mbakomeze ku murimo mbasindagize, nubwo akenshi na kenshi mu nzira zanyu muhuramo n'ibigusha, ibicantege, ibyinshi bikagenda bibakwega, abandi bakagenda bababwira ko mwayobye mutazi aho mwerekera, ariko kandi nimuhumure turi kumwe kuko ijambo ryanjye rirabayoboye kandi rirabarinze kandi rirabatwikiriye. Kuri uyu munsi wanjye rero nkaba nafunguye igiseke gikomeye cyane kugira ngo mbuzurize kandi mbasendereze ingabire n'ingabirano, ngaho nimutege ibiganza mwakire, bityo buri wese yakire igeno rye namuteganyirije kuri uyu munsi kandi namuzigamiye kuri uyu munsi. Nubwo koko mu isi harimo byinshi biyobya kandi harimo byinshi bitari kugenda neza, ariko burya naho haba babiri cyangwa batatu bambaza izina ry'Imana nta buryarya, basenga kandi bagasenga bahinduka, bagakora umurimo uhoraho Imana yabahamagariye kandi bakawuhagararamo neza gitwari, abo ngabo baranshimisha kandi bakaba. bakampa kwishima kandi bakampa kunezerwa. Namwe rero ntore za data, abana b'umusumba byose, nkoramutima z'umuremyi, nimukomere kandi mukomeze mukataze, mwakire umugisha wanjye kandi mwakire ihumure ryanjye, kugira ngo mukomere kandi mukomeze mwakire ibyiza bivubuka mu mutima wanjye utagira inenge. Kristo Nyagasani nakomeze ababere intwari, akomeze abarinde kandi abarengere ku murimo, kuko ari kumwe namwe mu ntambwe zanyu za buri munsi, bityo intambara za hato na hato mugenda muhura nazo, ibitero bya hato na hato bigenda bibagwirira, uko mureba hirya no hino mukabona amayira yanyu asa nk'aho afunze, nimuhumure turi kumwe kuko ibyo byose ari ibitero by'umwanzi. Erega bakurikiye Kristo Nyagasani ntibatana n'imisaraba kandi ntibatana n'ibibahiga, ariko ikigaragaza ko ndi kumwe nabo kandi batayobye, iteka turabarwanirira kandi tugaca inzira aho zitari, tugafungura amayira abibwiraga ko bazitiye cyangwa bafite byinshi bateze mu mayira y'abacu, tukatambutsa abacu bityo bakabasha kwishima kandi bakabasha kunezerwa. Erega hari benshi bishimira mu mubiri, ariko nyamara bakanezezwa n'iby'isi, ariko kandi badafite ububasha bw'ijuru kandi batayobowe n'imbaraga za Roho Mutagatifu. Ibyo byishimo birayoka kandi ntibiramba, kuko nyine baba babihawe n'isi kandi isi nayo ntabyo igira, ni ibyishimo by'akanya gatoya. Mwebwe rero mbasendereje ibyishimo bihoraho, yaba mu bikomeye, mu byoroheje, mujye mwishimira muri Kristo Yesu watsinze, kuko nawe yabakiriye mu mutima we mutagatifu igihe yemeraga kwitanga, akemera gushinyagurirwa, akemera kwambikwa ubusa ari umwami kandi ari umutegetsi. Yaberetse urugero rwo kwiyoroshya no kwicisha bugufi, abereka inzira igana kuri Se wo mu ijuru, kugira ngo namwe muyinyuremo kandi muyicemo mwishimye kandi munezerewe. Mbega ibyiza byo kwibanira n'ijuru ryose, mbega ibyiza byo kwinjira mu ngoro ntagatifu y'Uhoraho Imana, mbega ibyiza byo gusenderezwa imbaraga zikomotse mu ijuru. Nimubyakire kandi muhoranire kuba abatoni b'Imana ndetse no guharanira guhora muri indabo nziza ziteguye kuri alitari y'ubuziranenge. Nifatikanyije namwe mu gusakaza imbaraga z'Uhoraho Imana hirya no hino mu isi, kuko aho muri hose hirya no hino musenga kandi mutakamba mutabaza, mushimira kandi mukuza umuremyi wa byose, ibyo byose biratunezereza, bityo tukaza kwifatikanya namwe kandi tukifatikanya mu kurohora ndetse no gutabara isi igeze aharenga. Dore benshi barahuze kandi bahugiye mu isi, bafite byinshi bibakurura kandi bafite byinshi bibayobya, ariko kandi bana banjye nimube maso kandi musenge, mukomere ku murimo kandi mukomeze mwakire ububasha buvubuka mu mutima wanjye utagira inenge. Data yabakinguriye umutima we muziranenge kugira ngo buri wese awicazwemo, ngaho nimwidagadurire ku mbuga ye, mutetere iruhande rwe kandi mukikize intebe ye y'ububasha, ngaho nimwifatikanye n'abamarayika n'abatagatifu gusingiza Imana umuremyi wa byose, bityo igihe cyose mwizihirwe no kugendana nawe no gukorana nawe kandi no kuba be mu buryo bwose kandi mu buryo bufatika. Ntawamukoreye wikorera amaboko kandi ujya ubura uko agenza, arahemba ntiyambura, kuko iteka n'iteka isezerano rye aryuzuriza abamwemera ndetse n'abamuyobotse. Namwe rero ntore z'ijuru nimuharanire kuzuza amasezerano mwagiranye nawe, dore ko hariho benshi bageze mu bikomeye, bageze aharenga, bagatabaza izina rye kandi bakambaza ububasha bwe akabatabara. Mwebwe mwese mwagiranye amasezerano mu buryo bukomeye, ariko yamara kubatabara kandi yamara kubarengera mugatera iyo, bityo mukirengagiza isezerano. Nimube maso kandi mugaruke bwangu, kuko iteka n'iteka aje kugaragaza ikuzo rye, kandi akaba aje kugaragaza ububengerane bwe. Harahirwa rero abita ku isezerano rye bakaharanira kuzuza umugambi, kandi arahirwa abahiga bagahigura, kuko burya guhiga ntuhigure bitwa no kudahiga, kuko icyo gihe uba ubaye umubeshyi. Ngaho rero nimube abanyakuri mu buzima bwanyu bwa buri munsi. Ndabwira kiremwamuntu utuye isi aho ari hose hirya no hino, ndabwira mwene muntu cyane cyane aho uhagaze, aho ugenda ndetse n'aho wicaye, ndaburira amadini n'amatorero ngira nti nimukanguke kandi mube maso, mumenye gukeza umwami umwe uhoraho Imana. Dore benshi bihimbiye ibigirwamana mu buzima bwanyu, benshi bateshuka ku isezerano rya data, abandi icyo bari barasezeranye bari kugenda basohokamo nta mpamvu. Nimurebe aho isi igenda ibakwaga iberekeza, bityo muyiyambure kandi murusheho kumenya kwakira ibyiza by'ijuru, kuko turi bugufi yanyu. Erega abaje badusanga ntitubasubize inyuma, duhora iteka duteze ibiganza, kandi nkahora iteka ndambuye igishura cyanjye kugira ngo nyitwikirize abana banjye. Benshi bari kugenda banyiyogoshora bava mu mugongo wanjye, kuko bafite byinshi biri kubakwega kandi bibakurura. Nyamara mumenye ko utari kumwe nanjye kandi utarundarundana n'uhoraho Imana, uwo nguwo abanyanyagiza, kuko ibye bitaba bifite umugisha kandi bitaba biyobowe. Nimwakire Roho Mutagatifu Muhoza kugira ngo abayobore, abarinde kandi abarengere, abakomeze kandi abasigasire mu buzima bwanyu, bityo abigishe ibyo Kristo Nyagasani yasize atababwiye. Erega mwamuhaweho umuvugizi mu buryo bwose, kugira ngo abavuganire kandi abambike imbaraga z'igisagirane, abakomeze kandi yomore imitima igenda ivirirana hirya no hino mu isi. Dore benshi bakomerekejwe n'isi, abandi bakomeretswa na bagenzi babo, aho kugira ngo bababarire benshi bakifuza kwihorera. Nyamara muramenye ntihagire uwihorera, kuko ubahorera ahari ari Uwiteka Imana umuremyi wa byose, urebera ahirengeye, akamenya uri mu kuri kandi akamenya n'utari mu kuri. Erega atahura imitima ya buri wese kandi akamenya ibibyiganiramo, amenya icyiza n'ikibi kiri mu mutima wa mwene muntu. Niyo mpamvu rero iteka n'iteka ukuri kwe kudatezuka, ari nako yifuriza abamwemeye kandi abamuyobotse. Nimwakire rero inkuru nziza y'umukiro ya Kristo Nyagasani watsinze, kugira ngo ijambo rye ribarinde kandi ribakomeze, ribambike imbaraga z'igisagirane, ribakomeze ku murimo kandi ribahe kugubwa neza. Nanjye ndahari ndaganje mu buzima bwanyu bwa buri munsi, kuko ndi umubyeyi ubamara inyota, kandi nkaba ndi umubyeyi ubitaho ibihe byose. Mbifurije kwakira imbaraga, mbifurije kwakira umugisha, kandi mbifurije gukomera ku isezerano data yabagiriye kandi data yabasezeranyije. Nimuharanire kuribagarira kandi muharanire kurihagararamo neza, iteka n'iteka mumenye icyo twifuza kandi icyo dushaka. Isengesho ribe impamba ryanyu ya buri munsi. Nimwakire ijambo rya Kristo Nyagasani mu kanwa kanyu, bityo umwuka w'umuziranenge ubaturemo kandi ubayobore. Mwirinde ko umwijima w'icyaha wabatwikira, kuko Uhoraho Imana aje kubashingira imbago muri byose. Ndahari rero muri byose kugira ngo nanjye mbafate ikiganza, mbatere inkunga kandi mbaramire. Nimuhumure abakurikiye Uhoraho Imana, muzahura na byinshi ariko kandi muzatsinda. Muzahura n'ibigusha mu nzira ariko muzatsinda, kuko barwanirira ahari. Akenshi na kenshi izo nzira mugenda munyuzwamo zikomeye cyane, ni ukugaragaza ikuzo ry'Imana kandi ni ukugira ngo ububasha bw'ijuru ryose bwamamare. Erega mutarwanye ntimwatsinda, kandi mutagiye ku rugamba ntabwo mwakwitwa ingabo. Ngaho rero nimuharanire kuba ingabo za Kristo Nyagasani, abasirikare badatezuka ku murimo. Muhore iteka mufoye kandi muhore iteka muri maso. Nanjye ndahari ndaganje mu bubasha bwanjye nk'umubyeyi, kugira ngo mbaramire kandi mbasigasire. Erega abana banjye nabahundagajeho umugisha wanjye, mwebwe mwese abafite inyota n'inzara, mwebwe mwese abahora iteka baharanira icyiza. umugisha, mwebwe mwese mwifuza gutera intambwe muhinduka, mwebwe mwese muharanira inzira y'ubutungane. Ndambuye ikiganza cyanjye kugira ngo nyikoze ku mutima wa buri wese, bityo urumuri rwanjye rubamurikire, uwo nkoze ku maso yanyu kugira ngo mubone, kandi nkankomeje kubakora ku matwi yanyu kugira ngo mwumve, mwirinde kumvirana. Ubuzima bw'Imana rero nimubamemo, umwuka we ubagumemo, urukundo rwe rubasenderere, kuko nanjye naje kurushimangira, bityo ikitari urukundo kigizweyo, kandi ikitari urumuri kigizweyo, ko twaje kumurikira isi yose mu buryo bw'agatangaza. Amahoro, amahoro, nimugire imyiteguro mihire, cyane cyane yo gusanga Uhoraho Imana, no kurushaho gutegura inzira zanyu kugira ngo mugendere ahakeye kandi ahasukuye. Bifurije kubaho muri Nyagasani, bifurije gukomera no kwakira ububasha bw'ijuru ryose kugira ngo urumuri rw'Imana rukomeze rubasenderere. Amahoro, amahoro, ndabakunda cyane bana banjye. Ndi Mariya Nyina w'Imana, Umwamikazi Mariya Rosa Mystica. Nimwakire ihumure, kugubwa neza no gukomera, kuko ndi kumwe namwe kugira ngo bahundagazeho umugisha wanjye w'igisagirane. Amahoro, amahoro, ntore z'ijuru.